nshika kuri Ojera Joaquim. Uyu Ojera Joaquim mbere na mbere muri aka bantu bamurera ubundi barahari ruvuya ntaguceye mwe. Barahari. Eh? Barahari ngaho. Barahari muri aha. Barahari muri aha. Barahari. Manuka kuri Ojera. Ubwo ngewe. Rayon Sports murabizi kiza cyane CAF Confederation is Cup. Ikeneye gukipinga bakinyi bamwe muri bo babakadire ikongeraho nabandi byanze abikipe ikomeye. Twa twayibona mu matsinda nkuko yabikoze za 2018. Abarehere bafite impungenge ku bakinyi babo barimo onanawe yaragiye ariko ngo barakibaza kuri Ojera. Nuvuga ngo uruhande rumwe rwarapfuye urundi rwacyahari baravuga ati se rurahari cyangwa iruhari urwa Ojera. Uyu Ojera Joaquim murabizi uko ati yatijwe muri Rayon Sports ariko afite amasezerano y'uwo mwaka umwe mu ikipe ya URA. Yego. Icyari gihari ni iki rero? Rayon Sports yabwiye URA ati mu muduhe tumugure. Ariko kubintizanya URA ibaca miliyoni 20. Joaquim Ojera abwira Rayon Sports ati nimuyiha miliyoni 20 nabwo ndi buboneho akantu. Kugira ngo tubanze tubisobanurire abantu tujye tugendana neza. Abantu bajya amenya na task abandi bafite mu kiganiro uvuga ngo uri kumena umuceri nanjye nkagufasha kuwushyiraho mu buryo kinyamupira bigenda kuwushyiraho umunyu n'urusenda kubarurika no kubisesengura. Izo miliyoni 20 kuzivuze nizo nizo ekipe y'ubwayo yasabaga. Yego. Nka ekipe yarabati twebwa yacu ni miliyoni 20. None abantu bamenye ko transfer zikorwa buri iyi ekipe iguze umukinnyi ariko ibyo mvuga ngo Beli yaguzwe miliyoni zingahe miliyoni zingahe. Haba hari komisiyo umukinnyi ahabwa ni ntabakinnyi bakirira by the way. Niwe ujya kumva ngo Ronaldo ngagize ngo za miliyoni 100 Messi yagize 100 nuko iyo agiye kongera amasezerano hari amafaranga yitwa signing bonus atari salary bamuha shobora kwanga miliyoni 20-15 cyangwa se nka gutya guzwe ndava muri rero ajya muri APR swa tava muri URA ajya handi hari amafaranga bamuha urumva mwancurujega mwamurishije nanye ngomba kugitinda mbona none URA iravuga iti twebwereye ni vende zatu tubi mwebwe mwidiringire n'umukinyi muvuga nayo muva za 10 twenatu rero urakoze cyane aho ngaho rero Ojera avuga ati ni mubaha miliyoni 20 nge nacyo nabona kandi nabyemera Sinakinura ubuntu. Noneho rero Rayon Sports iravuga iti rero ntabwo twabona amafaranga miliyoni 20 duha URA ngo tubone na 15 tuguhereza. Ubwo byabasaga iyo 35 icyari gihari ni iki? Barandwa kumvikana Ojera arababwira ati rero mume miliyoni 5 aho ngaho ni njyewe uzi amasezerano mfitanye na bariya bantu nyatware nyavunje mu magande jende ndangizanye nabo mwebwe mbazanire rizireta ari kindi mumbaze mubindi kere mbyigiremo ekipe yasabaga Veni Ojera akabwiye ati ngenza amasezerano nanjye mumesha jende azivunje mu magande ni njye uzi ibiri mu masezerano mu kiganiro kuba mu mitwaro tubwire eshanu mitwaro ingahe nuvuga ngo nuvuga ngo eshanu kugeza cyangwa nuvuga ngo kugeza ubu ngubu miliyoni eshanu miliyoni eshanu z'amanyarwanda ni mitwaro ingahe nuvuga ngo ni mitwaro ni mvuga ngo ni miziragira muri miliyoni ni veni I'm going to go to the house. Njye navuze ngo uyu munsi nazo nimenyetso bimeze nko mu rukiko bahita bahise bahamagara umuajenti wa Ojera yitwa Gibi Karure dore nguyu ahangaha hari inyuma y'igikombe cy'amahoro ariko birasaba ko Edouard amuzuminga bamurebe oya twe turabwira bo muri FM hari inyuma y'igikombe cy'amahoro nibwo uyu muajenti yaje ku biro bya Rayon Sports yitwa Gibi Karure. Gibi Karure uyu muajenti uyu muajenti rigani niwe muajenti wa Tadeo Ruanga wakiraga muri Simba. Tadeo Ruanga yateri mwiza ukina gatandatu. Tadeo Ruanga yambaraga gatandatu kabisa yari ari muri ya Simba ageze mu matsinda Ruanga cyane hanyuma rero uyu muajenti yakanagiye ku biro bya Rayon Sports aracimihurura
Rayon Sports imuganiriza Ferie na Orgera aravuga ati ibyo mukinyi avuga nibyo muhehereze nge ndabyirengera so igihari ni kiriyo Orgera azagenda ubu ngo tuvugana muri Uganda yajyanye shara rero yarazimuha cyane kumwe genzi yarabisinyi agiye kuvugana na Uganda Revenue Authority hanyuma agaruke asanirize azamuhangahere asinye imyaka 2 bamuhe 15 okay byose aho byanga bitwa 3 ariko Ojera Ronsoza Rayon Sports irabibonera mu buryo bugari kuko ari amakuru avuga yuko Ojera bamufite izindi nyunguzi niba mara kumusinyisha imyaka 2 ari transit zaberekeza muri Afrika yepfo ni ikipe ya Karebo kinira Kaizer Chiefs Rayon Sports ikabona ubwatsi butabaho bwishe cyane. Rayon iramonitoringa situation y'ikipe ya Kaizer Chiefs. Nuvuga ngo hejuru ya Kaizer Chiefs. Kuko bivugwa yuko na Karebo kijya gihari nyeme ari hariya Karebo atanze amafaranga batsinda ape. Ihuye. Karebo ngo ni ikito cya Kaizer Chiefs kuri Ojera muri Rayon Sports. Ah. Ibyo turagira ngo abantu bagende babyumva neza. Ikipe yari igihe ibibona umukinnyi ari mwiza. Ariko ikabibona bitari byagera kuri fase yo kumugura. Bakavuga ati reka dufate igihe tumukurikirane twitonze. Buriya nka Julian Alvarez Man City mugura yari amaze imyaka 2 akurikiranwa. Nibyo bita gufata igihe mu kubaka nka scouting system igiye kureba ko koko ari ku rwego rwanyu. Ushobora no gusanga nka Kaizer Chiefs nk'ubu ifite nk'umukinnyi ukuze ukina kuri kuwari ya Ojera. Ikabibona ati mu myaka 2 arabashoje. Noneho Ojera wenda duhita tumumusimbuza cyangwa se mu mwaka umwe. Bakaba rero bamukurikirana umunsi ku munsi ongeraho kuri Erling Brandt Haaland amanza kunyura muri Dortmund Man City iyo cyo gihe yaramaze kuko yibuka ko Manchester United niyo yari bishyushyemo Man City ibita mu gutwi ariko rero guti reka tubanze twitonde tutihutira kugura uno mukiri uvuye muri Salzburg akaza gatubera flop reka tubanze tumureke ajye kuba producer muri PPP ari hano yaragiye akaza mu ikipe ya Manchester ongera mu byo kuri ubwo ngubwo abareyo we kugira cya 99% azabakindira nk'iyi sezo baramufite kuri diru irenga kuri Ojera Kaizer Chiefs idakunze ari ikipe muri Lithuania nayo iyo kipe nayo Rayon Sports amaze kwirabura ko uwo mukini nubundi na mbere no muri Uganda yakurikiranwa ku buryo muri iyo offer ya Kaizer Chiefs na Lithuania akomeje kuzamuka akaba mwiza nkuko nguko no muri Lithuania bamugurishaye hanyuma hari abavandimwe hari watubwiye ngo miliyoni mu kigande ngo bahita bamwe ngo nudukade abandi ngo ni akakade oya nuva akakade nibice bibiri muri Rayon Sports igice kimwe kiravuga kiti ruvumbu rero ibintu ingoma zahinduye imirishyo tugiye mu matsinda kandi ntabwo uzashobora yo mukinyi nk'uyu ngutaga gukina iminota 80 90 turuvumbu rwose mureke muhereze leta yigenere sibyo abantu batereka batu umuntu utera amakufura nk'ari ya peri imikura y'uhiriya twatsinze mu cyeba kuri kubera kuri attemptie bahita bayisonga mu pirujya mu izamu ngo tubure ko nagenda gutyo set pieces ze zirindwa mubi gutis ntabwo bishoboka abo ngabo batashaka ko agenda bakavuga bati ruvumbu mu muhereze umwaka umwe w'amasezerano umwaka umwe w'amasezerano nimurangiza kuko umuhereza azawusinyi yigendera umwaka umwe w'udukinira abandi batirekareka bari kuri kote ruvumbu bati ruvumbu turimo kubita imyaka 2 urumva na miliyoni 15 ndetse kuko ruvumbu buriye ntago abana n'abandi bakinnyi aba hariya kwa Maitre Fred mu mujyi inzu ye yishyura amadolari 150 meze neza nzinga ntabwo rwose abandi aba muri zira kontineri zariya mu nzu reka aba mwitaho hariya aho ni vice perezida wa Rayon Sports imbere y'akarere ka Nyarugenge aho ngaho noneho rero ruvumbu akavuga ati jyewe ako ruvumbu yacunze Rayon Sports kubera ko yagiye gukina amakino ya CAF ubundi cyashaka cyane kuko azi yuko natera match za CAF azahitamo na indi ownership aravuga ati rero njye rwose imyaka 2 ndayemera ati nayo mafaranga nge nta kibazo arasaba 2 nuvuga ngo arasaba 2 nawe ku giti cye mu gihe harimo kwanga umwe uzi impamvu se impamvu aravuga ati ni nemera umwaka umwe Rayon Sports nabizi ko nanjye ubushobozi bwanjye nawe ari irebaho irazana amajigo umwaka wanjye uzarangira gutyo ndi ku ntebe
mbura nindi ofure ariko ni ba mibiri umukarangira n'undi bakanyicaza ntabwo bazani nibajya kundekura bazaba amafaranga nge nimerekeza niyo mpamvu uwitwa Ruvungu nawe iyo myaka ibiri ariyo arimo arashaka ariyo mpamvu Ruvungu yamavuga hari n'icyo kivuga giti ni umwe turabyemera tudukorane nawe ariko ibyibiri kwako ibiri bizatujyana nyuma bishobora kutujyana mu manza nawe barebye performance yiwe abavuga umwe bashidikanyize kuri bira biro bishye noneho abavuga ibiri bavuga ati noneho mureke tumuhibiri tumukirireho numuri no mu trainer physical trainer uri special abanze aho tubishya muri contract tumubwire yuko agomba kugabanya bira biro bishye akumuka akaba umusore ugomba gukira umupira niye nabyemera naje tumusinyira ariko barangije bakonsilita n'uyu agent wa Ogen kuko Rayon Sports yashaka gubita ari ni Kayiwa uriya watwererewe APR bavuga yuko nayo ngi mushaka uriya ari ni Kayiwa uyu agent arabwaga ati ari ni Kayiwa akugira ngo mumuzane avuga bari bari Rayon Sports ari ni Kayiwa nayo yego nubwo bavuga ngo APR aramushatse ariko Rayon Sports yamugezeho nayo uyu Gibi Karo rero kubera kare umugande mwene wabo wa ari ni Kayiwa arabuze abuga Rayon Sports ati rero aho kugira ngo muzane uyu nguyu ari ni Kayiwa ni mubasha gukipinga Ruvumbu ahubwo mumushyireho ibintu agomba gukora kuko yabikoze yarusha ari ni Kayiwa Ruvumbu nta gihindutse azasinya muri Rayon Sports imyaka 2015 ibyo nasezeranyije abareyo ni ibyo ngo urumva ikintu cyamuhajiri muri rebo cyaba gitangiye gusa n'igitagaciro kubera ko batekerezaga ko nibarekura Ruvumbu bahita bamusimbuza muhajiri birasa naho ubwo kubagira ari babiri mu kibuga nubwo bakinyeye ngo beza bashobora gukinana ariko bashobora kugorana bijyanye na travail ya bombi ukuntu wenda Wacklet tabi hejuru byasaba yuko ubwo basakrifi umwe bagafata undi ariko still Rayon Sports nje nyirebye abakinyi bari kwivugwamo by'umwariko nka Safe. Safe ubwo akwanga washaka kuma miliyoni 16 imyaka 2. Ebana ngo washatse 16 naho ati na ukeneye kukongera kurera sa kariyeri yawe dore wamaze imyaka ukorera amafaranga ariko utameze neza ngwino mu ikipe kumurika. Rayon ifite Safe kuri gatandatu. Rayon Sports ikabi ifite ubwo ku munani hayitakira we na Osariwe. Kata kamanze kunganije gato. Muri Median Rayon Sports umwaka utaha nagihindutse. Ni Safe uzakirana Picu. Jim Picu Ishmael Picu miliyoni 20 nicyo nagira ngo nawongere ubungane ho ruvuyaga nyivuyemo nacyo binaye bameze ruvuyaga gatoya ntahe kwizigira abantu bamaze iminsi bavuga nk'ibintu biraho ariko comment ugomba kuma gatoya ibintu bivuga nk'ibintu biraho ngaho ngo Picu na Bed gicyari ngo muri iri ariko Picu amakuru nyamagazeho miliyoni 20 bamaze kumvikana bamwe Mediane ya Safe na Picu aze muri iri bamwe imyaka 2 hakipe mu mabati Mediane ni Safe na Pitch imbere yabo ariko rero Mediane hejo uje mvuga itamanura intwaro kwata n'umunyamahanga bamwikana hejo uje ku Pitch na Ruvumbu eh ntagwa hejo uje ari ku Ruvumbu ari Pitch hejo uje Rayon Sports akeneye axe irimo abantu papa bari serious kuko nabwo wajya muri Rocaf Foundation Cup ushaka kugera mu matsinda udafite ariko twiteze ko rwa tujyanwa gutaha azaba ameze neza ndi kukubira ngo akicyemo undi muntu w'ijigo wa pane byo vuga bubari hano mu Rwanda ubu ngubu kandi niba giye kurekora Samuel muri police hanyuma ariko icyo giye nari kenye nari imana azasubira muri defense right oya ko giye nari imana nabwo wa mushora muri Rocaf Foundation Cup uwo no kuvuga muri lokale nabwo ruwe gura gukina n'aya makipe giye nari imana nabwo gukina muri axe uri gukina muri ku rwego rw'abana makipe yo ku mugabane wa Afrika kene umukinnyi uri serious uzi gukina uzi ko wara defense bagakena noneho na goal hunter nimero 9 iyo finish ara abantu bakomeza kubaza niyo task ngiye ko abavandimwe muri muradukurikiranira ibyahishowe hari equipe muri mo muribagirwa kandi ifite rubanda rukurikira niyo ya kabiri mu Rwanda nimumve hano mwiyemeje mwemereye abakunzi ba radio Rwanda ko kuwa mbere bidafa munzana n'abakuru muri AP babita Pacific igitondo yarutse bituma umuntu umwe aravuga ati AP wa mbere azava wa mbere ariko kuwa mbere nimo mwire ko nimwemera abanyarwanda kwizigira ko muzazana inkuba zesa ibintu ntabwo yabambi twanze kwiganiraho mutivuze na Leo byabiri twavuze bita invade the pyramid zose rero ziranganya ziri kuri level nari ikibazo kuri APR wenda abantu banabyumva APR urumva kugeza ubu ngubu nibintu by'ubuyobozi ntago byari byasobanuka abantu ngo bimenye
ngo bamenye ngo wenda umuyobozi n'uyu wibyibura process ya recruitment n'abize ko yatanga inama n'ibyo kwizigira nimo umuntu muri iki gihe wakubwira ibintu bya Manchester United ngo Manu yungu igiye kugura uyu kandi dafite umuyobozi buzwi ikipe iri mu kugurwa ubwayo ukabanga igiye kugura n'ese ari ndiri kumugura ni naho na APR wenda nitumara kubona bamuritsu abayobozi byanga bikunda tuzajya tuvuga tuti babirimo kuko nyine baranahari oya no kuri uwo wa mbere tuzatubwira niba koko inama yabaye nta makuru yabuze mu Rwanda ku wa mbere yabo ibihuha byabo kuri tuzaga ntabihuha nabihuha hanyuma ari confirmation na kwijana ariko niba ari nibi kwizigira buratse gato ariko shaka kandi babwira nta kantu gahari gacanca shaka nuko muri afite nawo baba ni ipa pacifique twabake shaka kandi waha kabahe hari kantu gahari Tujye mbaze nk'abashyire pa rufite gatarekemo Captain Chipe Perez Jabe ntaga kiri umukinyi wa APR turitaye hanyuma ndasoje tumika dutaye